sha tukaburara tukamara icyumweru cyose tuburara twonse umwana dufite umwana akakura mukobwa wanjye w'imfura yonkaga amazi burundu nanywaga amazi yonyine ntariye icyumweru kigashira yes icyumweru kigashira tukonse umwana tugasenga tukabura uburyo bwose ariko ndi mu bantu bahamye yuko ubu turi mu mwaka wa 11 tumaranye arambwira ndamwandikiye kandi wemera ko ngushyira ku mugereka kano ku mugereka nyarambwira ndagushyira ku mugereka ati navuze ko nabitangiye nyuma ariko nibuka ko ngeze no mu wa gatanu imana yakunze cyane nakunze kuganira n'imana ikambwira ibintu by'urugo cyane iramwa ngo bigere ginankuriza iramwa ngo rega muri ibi byose ni imishinga byose ufite hari kirimo kubintera uzabanza urugo sure ndakuza ibyawe ubu ushobora wenda bize umuntu kunyura nubwa nshobora kuba ngiye kuvuga iki kintu kuko nzi ko hari ababyemera n'abatabyemera iravuga ngo umuntu ubundi ushimisha imana ntireba yo iby'ubwiza kuko niyo nziza niyo nyira ubwiza cyane yirebera umutima ndabane ushobora kuba wirebera umutima ukareba nk'umuntu uvuyemo imbere amenyo yose atatu kuko yuzura umwuka wera ukavuga ngo yashaka abari mu cyecuru ukavuga ngo uyu mwana wanjye bitewe n'icyo namusezeranyije ngiye kumuha undi mwana wanjye hari ndavuga nti twumvikane mana hari uwaguteje pressure hari yashaka umugabo ari uwo nguwo urimo urashaka kugira ibiki urimo urashaka kunkwinjika twumvikane nanjye nguhe kondisi icyambere nkunda umukobwa w'inzobe kandi koko ndirabura nkunda inzobe nuko njye nayibwiye kandi wa mana yo mu ijuru agomba kuba ari mwiza ubwo rero njyewe nakunda gataraye yego kuko njye nagiye ngiye gusengera navuga wawe mbonye umuntu uzi kuririmba yakundaga kuririmba pe nanjye najyayo nkumva niba ntari bubone korari yabo yaririmbye nkaba musange nkumva ntabwo biri bukunde ukumva watwawe ntabwo bikunda naba ntanagiye gusenga bakabinyibutsa bati kutagiye gusenga ngo urebe abantu bawe ukunda uzi kuririmba ngiye ku ruhande rwanjye kuko ndabivuga kuko ndumva niba nibuka neza nanjye wateye ntambwe bwa mbere yo kumubaza izina rye turabasuhuje bakunzi ba Give Hope TV tubifurije amahoro y'Imana tubifurije umugisha Yesu atanga tubakiriye abari mu mpande enye z'igihugu umujyi wa Kigali ndetse n'abari mu ntara yacu yindi aba diaspora Yesu abagirire neza abakurikiye kino kiganiro twasuye couple twasuye couple n'abantu bacu bagiye kutuganiriza about their love story ariko n'abakristo mbere yuko tubakira batwibwira barabanza basenge ubundi dukomeze nyuma ni karibu mana yo mu ijuru mana nkuru mana yo kwiringirwa ufite ubutwari n'ubushobozi mana uri hejuru ya byose tunejejwe n'urukundo rwawe tunejejwe n'umwana wawe Yesu Kristo waduhaye kugira ngo adupfire ku musaraba kubw'ibyaha n'ibicumuro byacu tunejejwe n'uyu mwanya mwiza uduhaye ubu buryo bwiza uduhaye kugira ngo mwami Imana nyiringabo tutambutse kino kiganiro ntago twabitekerezaga ntago byari muri gahunda zacu ariko turagushimira yuko ariko wabipanze nyemerera ibi tujye kuvuga ari bituruka mu kanwa kanje ari bituruka mu kanwa k'umudamu wanje bibe ibihembura abantu bawe bibe byubaka ingo bibe ibisubizamo ihumure benshi babonaga yuko bicitse bibe byubaka imiryango kandi bigire imbaraga bitera mu bari baratinye gushaka mana udufashe kuko niwe wenyine twiringiye icyubahiro cyo kiganze hagati muri twebwe ari njyewe ari mugenzi wacu umunyamakuru ari umudamu wanjye twe twese tukugireho umugisha kandi bivugirwa habibi byubaka ni mu izina rya Yesu amen amen turabakiriye tugisoza isengesho tubakiriye kuri Give Hope TV kuri kamera zacu
ubwo namwe umukuru cyangwa se ushinzwe kwakira abashyitsi aratwakira. Yego. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Joseph ay'i Rwanda, ndi kumwe n'umudamu wanjye arakuze bihagije. Urakoze. Nanjye nitwa Ugirase Honorine, nanjye ndi umudamu. Uko mibona dufite abana bane n'umutware, saba umugisha. Honorine igihe muherukira yaraze kuvuga cyane, ntabwo nzi niba ari Joseph wabiteye cyangwa ni ukuri mu rugo. Buriya nyine urumva iyo ukiri umukobwa uvuga ugahamagara ukanisubiza, ariko urumva iyo wabaye urumva bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo umugabo ni umuganje, ubwo nyine yaranganje. Waraganjwe muri make nicyo bivuze ubwo ngubwo. Yego. Hanyuma mutubwiye ko mufite abana bane. Yego. Ko bitagaragara. Biragaragara kubera ko twese twirabye tubona dushaje. Mwe niko mubibona, abantu bazadukurikira bazabitubwire, baze kutubwira uko bo bari kubireba. Kuko turashaje twe uko tubibona. Honorine aza kumfasha, ndamubwiye nti bofu yongera dukwere. Urabikora? Vuba aha niba ndabitubwira. Byari bikwiriye kongera ukadukwere. Ndumva ntekereza ko bitazarangirira aha ngaha. Nzasubirayo. Wow. Nawe urabizi yuko. Yego. Ndabizi. Okay. Beautiful. Wow. Here now. Mugiye kuntera ishyari ndahita nsaba kafe mu kiganiro. Urakanze. Ishyari ryiza. Okay. Muri couple, muri muramwe mu makouple njyewe nzi. Yego. Andyohera. Kuri kote yanjye aranyohera, kandi couple y'abakristo abantu bazi Imana mushobora gukundisha umuntu gushaka cyangwa se kugira umuryango. Hanyuma muraza kugerageza mu partage micro kugira ngo tuze kuganira twese twumvikane. Ndashaka ko dutangira tumenya ese Joseph mbere yuko amenya Honorine yari muntu ki. Kibazo ntago cyoroshye. Yari umusore nk'uko ubyumva. Yego. Nari ingaragu. Nta mwunganizi nari mfite. Yego. Yego. Nari umukristo, ariko niyumvishaga yuko mu bintu nashyiraga imbere n'urugo narwo rurimo. Kuko njyewe nemera yuko iyo ugize umugisha ukabona urugo rwiza iba ari intangiriro nziza ya buri kimwe cyose. Wow. Cyangwa se ya buri ndoto zose. Kuko urumva barya ushobora gutekereza umushinga uri wenyine ukazarinda upfana mu bitekerezo, ariko iyo muri babiri haba habonetse izindi mbaraga. Yego. Yego. Kandi si n'imbaraga zonyine wenda z'amaboko cyangwa se z'umufuka, n'iz'ibitekerezo cyangwa bura. Iyo bibaye byiza ugize umugisha wabona umuntu muhuje akakubwira ngo kuraje muri ibyo bintu nkuri inyuma. Imbaraga uba wumva ntabwo umenya n'ahantu zikura. Murakoze. Sinzi nimba mbisubije neza, ariko nari uwo nguwo. Hanyuma mbere yuko Honorine aza kugira ikindi kintu atubwira, inzozi zawe zari Honorine? Ntabwo mvuze Honorine nk'uko wamubonye ari ugira se, zari kugira umugore umeze nka Honorine? Inzozi zanjye ahubwo sinzi nimba navuga ngo zari umugore nka Honorine, kuko Honorine yaje arenze inzozi zanjye. Oh, wow. Hari igihe usaba ugasanga ibyo wasabye n'ibikeya kubyubonye. Ariko mfite ibyo najyaga mpuresiza mbwira Imana, kuko nigeze mbaho ndeba ingero z'ingombi nkiri umwana mutoya. Ariko bitavuye iwacu. Hari ngo nagendaga nireferaho nkabona hari byinshi bafite amafaranga, bafite izina, bafite, ariko ugasanga umuntu aciye inyuma aje kukuganira.
nk'umugore agaca inyuma cyangwa se umugabo akaza kukuganyira akababaro ke yego ibyo bintu bintera ubwoba kugeza ubwo natangiye gusengera umugore mu by'ukuri nkiri mutoya nko ku myaka ingahe niba atari banga nge ntabeshye numva narageze mu wa gatatu secondaire ntekereza mvuga ngo umwami nifuza ko wazampa urugo rwiza nuvuga ngo hagati yo mu wa kabiri no mu wa gatatu natekerezaga nari mfite isengesho nsenga ry'umugore w'ibihe byanjye bizaza ufite uburyo kindi buruze kukubaza ahahise cyane kuruta uyu munsi ariko reka tubanze tunakire Honorine gatoya mu mpere Mike ngira ikintu mubaza Honorine kame umeze ute umeze neza cyane iminsi myinshi iminsi myinshi rwose nishimiye kongera kukubona uri umubyeyi wizihirugo urakoze cyane Nishi cyane arishize. Ntago nibuze kujya muri byinshi byahashize wenda tuziranye ahubwo ndashaka kukubaza. Honorine umuntu utamuzi yamwibwira gute? Honorine umuntu utamuzi n'umukobwa wavutse ari umwe mu muryango w'iwabo. Yigereze mikro gatoya. N'umumama wavutse ari umwe iwabo. Oya wavutse ari umukobwa cyangwa umwana Joseph aranga kubivuga ariko nibyo umwana wavutse ari umwana umwe wabo yego afika ku babyeyi Kanyamibwa Felicien na Nyiramana Marie Mediatrice tukaba twaye dutuye aho bita mu Gitega yego then nyuma nza kuba imfubyi bitewe n'amateka ya genocide nza gusigara njyenyine ariko nkaba ndi umubyeyi ushima Imana ko nashibutse yego kandi kaba yarancumbushije umuryango munini mfite hano nyabuze ngo mfite abana bane ariko nanjye navuga ko ndi umwana muri uru rugo wow yego umwana wa gatanu kuko mfite papa wanjye Imana yancumbushije yeah niyo mpamvu uvuga ngo ndi umwana hano muri uru rugo nanjye nibara nk'umwana muri uru rugo uwo papa aryamye ariko nanjye ndi umwana wa gatanu muwo yavuga nari nibajije uwo papa Imana gushumbushije araryamye he turi kumwe nguyo wow uyu turicaranye nari gize yego biraryoshye kubabona biraryoshye umuntu ataragera muri uru rugo no kubarebera hanze ariko mu rugo ho biryoshye kurutaho ntacyo komeza cyabwo nyine ubu nagira ubuntu no kwitwa umubyeyi nkuko nari mbivuze nyine numva navutse ndi umwana umwe w'ababyeyi baragiye muri genocide nsigara ndi umwe ariko mfite izindi familiye ziba zihari nubwo rimwe na rimwe Imana itagize irebaho kugira ngo ikoreshe icyo ishaka gukoresha niyo mpamvu mvuga ngo ndashima Imana ni muri ubwo buryo urebye nakwipresenta yego uwo ni Honorine ni Honorine muzi hanyuma Honorine inzozi ze zo kugira urugo byigeze bikubaho kumva uvuga uti Imana uzampa urugo cyane nkuko nabivuze ibintu by'amafamiye kuntu Imana ishobora kuzishyira gwawe kugira ngo ikoreshe icyo ishaka kugera ku mugambi wayo ngiye kubera ubuzima bwo guca mu mafamiye cyane nabonaga bingoye nkabona n'ubuzima ntafite kuzicuza natangiye gusaba urugo nge mfite imyaka 10 icumi rimwe kabiri icumi imyaka 10 nubanga Imana yasubije icyifuzo cyawe imyaka 10 imyaka 10 wari uzi iby'urugo ibyo ari byo ntago nari nzi iby'urugo ibyo ari byo ariko impamvu naheragaho ya mbere inshingiro yo gusaba urugo mbere mu bintu nka bibiri cyangwa bitatu kuko iyo ubaye ubupfubyi burababaza ku bantu wenda bari kunyumva babizi babunyuzemo kubaho udafite umubyeyi cyangwa se ukumva umwana aretse kubona muri famiye akajya gukora akazi ko mu rugo bitewe n'uko famiye abayemo itishimye cyangwa atishimye njye numvaga ntifuza ubwo buzima kuko ubwo nari mbayemo nabonaga bumpagije mpitamo gufata umwanzuro navuga ngo Mana aho kugira ngo nzagire urugo rubi uzampa urugo rwanjye hakiri kare ndinde kwiyandarika kandi nubonaho kugira ngo niyandarike uzampa urugo hakiri kare n'amashuri ninshaka nyaburi nibyo wenda nicyo sikuganiza mbwa ngo tujya tugira ururimi urwo rwa mbere rudutega
ibyo bintu uko navuze niko byagenze. Sure. Kuko ndabizi nk'abantu twiganye ngira ngo nawe urabizi. Yeah. Ntabwo nabashije kwiga ngo ngere nk'uko abandi promosiyo zacu twiganye aho bageze. Ahubwo nyine ya myaka Imana yabonaga ko ndushye kuba mu mafamiye ibintu byo kuzenguruka amafamiye byanze nibwo yakurikije cyakivuze navuze ngo aho kugira ko numvaga ngeze kuri rwa rwego mvuga ngo uhareka ishuri nkareka kujya kuba nabona umuntu niyandarika nkazicuza ubuzima bwanjye bwose kandi ntafite n'ubundi ubwishimira cyangwa ngo bimubabaze ngo wajya kuba umukozi wo mu rugo se wajya gushaka ubundi buzima se bwatuma byari bishoboka kuko ubuzima nari mbayemo byarashobora ko nshobora kuba nk'abandi bakobwa nkashakishiriza indi mibereho yo kuvuga ngo nifashe ngire icyo nifasha ariko nshima Imana ko muri icyo gihe Imana yakurikiranye rya sengesho ikanyangura kare impa adresse y'urugo ndanabishimira Imana kuri mu mugisha ukomeye Imana yampaye. Wow. Ibindi byose narebwiraga ngo ibindi byose byaza nyuma ariko ufite umuntu muhuje bikaba byiza. Ibyo bintu Imana yarabinkoreye mba numva umugisha ugeretse ku wundi uzaza nyuma. Uzaza nyuma y'uko yanyubakiye urugo mba numva ari wo mugisha wa mbere Imana yampaye. Narindize. Nani ko ni ibintu bisanzwe. Impamvu mvuze ngo narindize nuko narinde nanjye hari ukundi kuntu muzi gutandukanye nuko yagaragaraga. Yeah. Yagaragaraga nk'umukobwa mwiza mu kigo do prince witonda ntago mbivuga koko Joseph hari urumva twize meme class twabanye muri famiye rabije ya muri ayeraje twabanye muri famiye imwe bango nari muzi. Ariko ntago yasaga n'amateka ye onari nabishobozaga iki usibye ikintu kimwe nzi cyasemburizaga wenda uwo mubabaro w'imbere cyari gifu ariko kwishusho ntago byagaragaraga wabifashwagamo n'iki sha numvaga kubera ko numvaga mu buzima bwanjye kubona abantu bishimye numvaga njye ntabimerita numvaga rero nta muntu ukwiye kubona umubabaro wanjye nta n'umuntu ukwiye kumenya ngo bimeze gutya kuko numvaga abantu bose kuri njye ari babi sofu njye mbyibuka neza ko njye no kujya muri ARG nagiye mara kugira ngo ndebe ahantu byibuze nshobora kuruhukira ARG iri mu bintu bya mbere byamfashije ku ishuri byaramfashije kubera ko iyo nabaga ndimo ndibwo kuntu ku ishuri twavaga muri vakansi bakatwegeranya amera katubaza ninde udafite amakayi ninde udafite kotexi njye natekereza ko nayo mfite nkumva ndishimye nkumva mbonye umuntu mba hafi urabyuka neza waga narwaye ni famiye yanjye yambaga hafi cyane ibiri mu bintu bya mbere byamfashije cyane kuko numvaga ntafite kongera kuko n'uyu yarabizi nseka bwa mbere nasetse mu minsi ya nyuma yo ku ishuri ngira ngo nawe urabizi nahoraga ndi umusirike nkumva nta muntu ushaka kwereka umubabaro wanjye kubera yuko numvaga umuntu naganiriza ibyanjye cyane ko nta n'umuntu ku ishuri ugeze upfa kumenya ibyanjye numvaga nta muntu ushaka kubwira amateka yanjye kuko numvaga ntacyo biri bumarire nshobora kubwira umuntu akampa inama mbi biri mu byamfashe kutajyana no mu bigare by'abakobwa kuko numvaga nshobora kuzashuduka nimaze ikintu cyantera kinkiza yaturoma bikazatuma bitambamira umugambi w'Imana nikeza ko ibintu byamfashije. Jose warumaze kuvuga uti narasenze ku myaka yanjye mitoya nsaba umuntu Imana impa urenzo nayisabye wari warayisabye umuntu meze gute nge rero sinzi ko nabivuga ndakijijwe nkuko nabikubwiye yego ntabiterwa wenda nuko nsenga buri cyumweru cyangwa se buri ariko jyewe mpamanya n'umutima wanjye ko nkijijwe wow nzimana kandi nayo iranze ariko ibintu byo byagakiza ntago ari byo navuga ngo nabanjirijemo ngiye bundi aho nize abantu banzi Saint Aloys Rwamagana Saint Aloys nahize Troncome nge nayize kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu nari umustari abo ibyo bavuga ngo ni abastari ni amateka yanjye ya kera ariko uwambona ashobora kubimenya nahize ikintu cya mbere ariko impamvu yabyo nayo yari iyindi
numvaga nubaha Imana kandi ntinya Imana. Yego. Sinzi abo twigeze kuganira abantu benshi bazi yuko nashatse umugore nta mafaranga. Yego. Nifitiye cyangwa se nduwo mu bakene ariko jyewe navutse data ari umukozi ari umufunksiyoneri. Rwose njya mubwira ngo ntacyo nifuje mu bwana ngo nkibure cy'amafaranga. Nta n'amafaranga nifuje ku mubyeyi wanjye, nta munezero jye nifuje ku mubyeyi ngo nkubure. Ariko nk'uko mubizi igihe ibihe bijya bihinduka, igihe cyaje guhinduka data ka kazi aragahagarika, kazi navutse nsanga abamo kaza guhagarara. Mu guhagarara rero hari ibindi bintu wenda navuga ngo henshi ibintu byo mu miryango umuntu aba yirinda kuvuga kugira ngo atagira rimwe na rimwe abahungabanya cyangwa abakomeretsa bitewe n'uruhare babigizemo. Data yari afite imitungo mu bwana bwanjye akajya iyo mitungo yose ntekereza ko ari n'ubwa mbere mbivuze. Icyo yavaga kugura nimba yaravaga kugura inzu ninjye yabanzaga guha amasezerano niga muri primaire. Sure. Yego. Kambwira ngo uzi iki ntanaha, dore impapuro ziri aha ngaha, ngizi bimeze gutya na gutya, ejo uzajye urebe. Kuko yarankundaga ngo twarasaga uru rukara rwanjye uko nirabura twajyaga gusa. Bigera igihe ibyo nimba ari inzu yarabimbwiraga nguza umurima aha ngaha, nguza inka aha ngaha, ejo uzagenda ukurikirana ukuntu yava igera ahantu ahantu. Ngendera muri uwo muteto numva ko nshobora kuziga amashuri meza, mfite inzozi n'indoto numvaga zitakabaye ari iza hafi. Nge niyumvaga kuzisanga mu bihugu by'abazungu. Yego. Ariko nyuma ntabwo ariko byagenze. Aho nari ndimo ndasoza uwa gatandatu primaire, muzeka akazi baje kukamukuraho, ahabwa imperekezaho nk'abandi bose. Umva akazi wa navuga ngo wavutse umusaza umenye ubwenge bwa mbere bakubwira ngo dore isakora aha ngaha. Yego. Ndiga primaire ndayirangiza, birangira bagize ibiki, bamuhaye ya mafaranga y'imperekeza ya mitungo arayifite n'ibiki byose. Ariko biza haza kuba ikibazo cy'uko ari ahantu hamwe havuye imbaraga za seki bimwe byo mu miryango, ntago ari ngombwa kubivuga byose. Za mbaraga zimugira nk'umusazi. Kumugira nk'umusazi byaje gutuma ya mitungo yose ayaya. Ko nibuka ko nta munsi n'umwe iyo yavaga kuri banke mu gitondo ya mafaranga yarayatwaraga, ntiyamenyaga bayamwibye, akongera nimugoroba agasubiramo. Ya mitungo yose yaragiye irarimbagurika. Meze nk'uwatandukiriye, ariko ndashaka kugera ndaza kugera ku ntego yanjye. N'ubwa mbere mbivuze. Ya mitungo yose byageze igihe irayoyoka, bimwe bajya bavuga ngo imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki. Njyewe imfatiro zasenyutse zisenyuka igihe nari nzikeneye. Nari ngiye kujya secondaire. Data yari yaransezeranyije amashuri meza, ndabyuka iwacu ni Kabarondo. Hari ishuri yajyaga mbwira ati iringiri, icyo gihe ryari on top i Kabarondo, Don Bosco. Institut Don Bosco. Ubwo nize primaire numva nziga Don Bosco. Biza kurangira ya Don Bosco nyibuze, ndanatsinda banyohereza muri St. Aloys. Ariko nibuka ko nagiye muri secondaire mu mpera z'umwaka, aho imfatiro zisenyutse no gutsinda kwanjye no kujya secondaire. Nagiye secondaire mu buryo bugoranye. Ko byari twari turi ku rwego, data yari afite abagore babiri. Yego. Byari biri ku rwego, urumva mama niwe wari umugore mutoya nkaba bucurabwe. Byari bigeze ku rwego umugore mukuru ari we ufata imyanzuro kuki ku mitungo yacu. Niwe avuga ngo umwana akeneye kujya ku ishuri, ndaza gufata aka gasozi kose batera intambwe bagurisha aha ngaha, hanyuma bagira ibiki umwana ajye ku ishuri. Ubwo yaguha 20 wajyanagayo ngayo, yakugurira amavuta ajye avuze ngo ngiye kukugura ibikoresho akakuguramo amavuta atukuza, nakiragayo ngayo. Aho hantu byanteye ikintu kimeze nk'ubwihebe rero. Nagize ikintu kimeze nka trauma, najyaga ndarandira, nahise ntangira n'amarira n'umubabaro icyo gihe. Ariko ayo marira ndayashima kuko yanyigishije ubwenge.
najyaga ndara ndira nkareba ukuntu ibihe bimpindukiyeho nanabwiraga Imana cyane Imana kuki wandetse nkabaho neza mu myaka ntari mfite igihe nta kagize icyo mbyazo mu gihe ntari nakagize ntaramenye ubwenge ego izi saha aho menye ubwenge ibyo nabonaga nteri navuga ngo dutera inyoni twumva ko ari ibintu bizahora menye ubwenge byari bigeze igihe cyo kugira ikintu bimarira mu iterambere ryanjye nibwo bihise bibura byose aho hantu rero harambabaje cyane hatuma kuva icyo gihe buri ucunze neza intoki zanyu umugore akunda kubimbaza akunda kumbaza ngo kuki ngoma mbona ku ntoki zawe hasa naho hirabura hanana cyo gihe nagize umubabaro watumye ndabana sinzanywa ibisindisha niyumva muko nabasinzanywa itabi kuko numva ko wende ibibazo byandenze nkiri umwana mutoya sinzi yahuza inzoga ariko mbihimisha iki nabihimishije yuko mama cyo gihe yinjira mu bintu byo gusenga mu bya kirokore akajya asenga ariko nkasenga nange bikagira ubwo numva izo mbaraga zidahagije nahise ninjira mu bintu byo gukora ama sport njya muri sport nterura ndu mwana mutoya ntangira kujya nterura maritere y'ibiro za 50 yego rimwe na rimwe nanabiterura nabi ko byaje gutuma hari igihe kigeze kubaho nkajyamera nk'umuntu umeze gutya nigaganye nko mu wa mbere mu wa kabiri ushobora gusanga ameze uku nguku ibi ngibi ndirusha abantu b'abagabo ariko nta kindi nabikoreraga abantu babizi uzabibona azamenya impamvu nabikoraga icyo gihe niyise umuntu ngo ukina ku ngufu niyahuza amafilime nkajya ndeba amafilime menshi nkumva byanga bikuna nshaka kuzavamo umuntu w'umusirike mbese ukuntu ariko nkabikoresha iki nkabikora nciye mu nzira ya siporo mbona nayo ntihagije ninjira mu by'imiziki nceza umuziki iwacu karahava ariko nageraga mu rugo ikabarondo kugira ngo ntatera mama umubabaro nirindaga yuko yagira umubabaro agahita abihuza n'ubuzima turimo yari wowe mwana wenyine yari afite ya twari babiri njye na mushiki wanjye ariko mushiki wanjye we yakuza akunda kwigendera n'ubu ngubu abaza i Bugande niho amaze igihe kirekire ninjye rero wakundaga kuba ndi na mama igihe kirekire ibyo bintu rero byatumye mvuga ngo aho kugira ngo nziyahuze inzoga nziyahuza sport aho kugira ngo nzajye gushaka kunywa itabi cyangwa se kugira ibiki nshakiramo izindi mbaraga njya mu miziki n'abantu ibi bintu bizampuza mbyina imiziki naho nakubwiraga ngo igice kimwe nigeze kuba umustari kuko nibuka ko hari ahantu nigeze kugera nageze ahantu numva aho nendaga kubireka ni kubwo umuhigo nari narahigiye Imana ngo Mana numfasha nkatsinda tronkome dore biragoranye ndimo ndiga muri kondisiyo mbi bansohora umva bya bindi byageze igihe na ya yandi utangiranye baragurisha bikagera igihe bikavaho byose bigashira byaje kugera igihe noneho navuga ngo ya miziki ndusha imbaraga aho ngaho niho Kristo yagize ibiki yansangiye niho noneho nafatiye wa mwanzuro noneho wo guhinduka mva muri ibyo ngibyo ya miziki ndabireka manika amaboko njya mu rusengero aho narishatse kuvuga ngo ibintu bya mbere byampugije ni iyo miziki niyo siporo warumbaje ngo kuki wagize numva wambaje ikibazo ngo kuki niki cyaguteye gushaka umugore cyangwa se kumva utangiye gusengera umugore hakiri kare ukiri mutoya narebye umubabaro ndimo ndanyuramo ndeba ibyo byose birimo biraba mu ngo ndeba ukuntu data tumeze nkaho tutari kumwe kandi atanyanga yego ndavuga ngo ibi bintu ngize ibyago nkazasoza nabi mbirimo ubuzima bwanjye bwakwangirika hari na bya bindi nanze kunywa nazabinywa bituma mvuga ngo mana nubwo nimo ndanyura muri ibi bintu harimo ibyo nimo ndanyuramo kuko ntabishaka ariko nubwo bimeze gutyo uzamu rugo rwiza base nimba nimo ndababara muri iyi myaka y'ubutoya ariko nzishime mu myaka yo yanjye izaza ariyo yingiye ndimo muri ibi byinshi ibyo ni nabyo njya nkunda kubwira abantu buriya umuntu wese agira impamvu akora ikintu yego wakubonye muri icyo gihe ashaka kukudefinisa mu buryo bw'uko yakubonaga ariko wowe ufite ikintu kiri behind yego gituma ukora ibyo bintu rero niyo mpamvu njya mvuga ngo byaba byiza umuntu atihutiye kujajinga mugenzi we abafite impamvu yego aha hanyuma tugeze kuri amasengesho yacu n'ibyifuzo tujya n'imbere y'Imana mwari batoya
mwari muzi umuntu ushobora kubaka urugo uburyo bamusaba. So re mu gusenga wenda tuvuga nko kuri iki gihe umuntu ajya mu masengesho avuga amano zampe wenda wateruye n'urugero bigezweho ufite amafaranga ufite imitungo wenda boni bo niho babonera ubwiza bw'umuntu ushobora kubaka urugo wowe kuba wari umwana utaruzi ngo uwubaka urugo abameze gutya wasaba gushingiye kuki buretse ko nyuma maze wenda no kugira navuga ko navuze ko nabitangiye nyuma ariko nibuka ko ngeze no mu wa gatanu Imana yakunze cyane nakunze kuganira n'Imana ikambira ibintu by'urugo cyane. Iramwa ngo bigere ginankuriza iramwa ngo rega muri ibi byose ni imishinga byose ufite hari kirimo kubintera uzabanza urugo. Sure. Yego. Uzabanza urugo ibindi bizasa nyuma. Ndanijujuta. Cyo genda byibuka nari maze kugira kumera nk'umuntu wagutse mu bintu by'Imana. Mu ishuri noneho mbona nayo maze ko nageze mu wa kane mbona ikigega kimpuhiramo kiranyishyurira nkumva mu mutwe naho bitangiye gusobanuka kuko icya mbere bimwe byambuzaga amahoro byari byiciyeho kabiri nari maze kubona ibimpuhiramo batarimo baransohora mu ishuri ndavuga noneho ngiye gufokasinga ku kwiga kugira ngo nzagere kuri bya bindi byose urabizi byende tuba dushaka amafaranga akazi keza ibiki byose nkumva ko no mugora azazira birangira noneho Imana nimo ndayisenga inkuzaho imbwira ngo ibyo byose nta na kimwe icyo gihe rero niho haziye Imana numvise ikomeje kumforsa ku bintu byo gushaka urugo niho nayibwiye ntuzi n'ibindi ariko kuko buri Imana abantu bayifata ukuntu Imana ni umubyeyi Imana ntago ari ingome Imana ikorana ni Imana ushobora kuyisaba ukayiha detail yashaka ntizuzuze nimba wasabye 10 yashaka ikavuga iti wenda ndagukubitamo ndaguhamo 7 cyangwa 2 cyangwa se ndaguhamo 2 biterwa nge rero nsenga Imana nahibwiye icyo gihe ibimbwira nabwiye nte Imana ndakuze ibintu njya mbisetse umugore wanjye agaseka gapfa nabwiye nte Imana ndakuze icyambere nari namaze kuva muri bya bintu zina niberagamo ikindi ndi mu bihe byanjye byiza byo kwiga gatatu rwose numvaga mfite vision kandi byanga bikunda ngomba kugira ibiki kuyigeraho none utangiye kunshira iby'umugore imbere ba mumbabarire abadukurikirana harimo abatemera yuko Imana ivuga nubwo ibivuzwe byose ntago byose aba ariko yabivuye ku Mana ariko nanone haba harimo nibivuye hehe nibivuye ku Mana icyo genda byibuka nibwo navuze nti ani nchingi ukuntu iminsi mike yatubanye n'Imana nuko nabitekereje ndanayibibwira nditotomba mu matamatama ndabwira Imana ubumaze kureba kuko narayibwiye se yaramwe ngo ngiyewe ngiye yaramwe ngo nzaguha urugo rwiza ndambwira ngo wowe urebye wareba nk'abana b'abantu hari igihe ushobora kureba ibyera ukagira ngo na amata ariko mu byukuri atari amata nzaguhitiramo kagira inkuru urampitiramo yamwira ngo uwo nzaguha ibyo mvuga ndi imbere y'Imana niko yabimbwiye nijoro yabimbwiyemo ndaryibuka ari yikwisangiye cyangwa ari ubuhanuzi ni mu buhanuzi yari yabujije umuntu amahoro cyo genda byibuka yanampanuriye andeba nabi ubona meze nk'umuntu w'umusirike ngo niwe watumye nurira imisozi ngo nturutse ahantu kure n'ubwa mbere ngeze ahangaha ni wowe Imana yari yantumyeho ndabane okay mbwira iby'Imana yakuntumye amwanga ngo icyambere nubwo ushyize imbere ibindi byose ariko icyambere ni urugo kabiri umugore nzaguha hari ahantu ndimo ndamutrainingira yarambwiye ngo hari ahantu ndimo ndamwigishiriza kuko yarabanje ngo wowe ugiye kure wareba umwiza abeza n'ababi wareba bize kandi niko kwari ukuri koko sibyo akenshi abantu bize bashaka bize sibyo irangije irambwira ngo wowe urebye warebera kubize cyo gihe nari mu gihe bishoboka yuko nana babona bize rwose bitewe n'impamvu irambwira ngo ariko uwo nzaguha mfite ahantu ndimo ndamwigishiriza nyuma tubanye nibwo naje kumubaza nti ukagiye ambwira amakuru mpuza n'imyaka nsanga ibyo yari arimo ariga ntago byari byoroshye ako karagaciyemo ndongera ndayibwira imaze kumbwira ibyo ndayibwira twumvikane wa mana ndakuza ibyawe
ubushobora wenda biza umuntu kunyura nubwa nshobora kuba ngiye kuvuga iki kintu kuko nzi ko hari ababyemera n'abatabyemera iravuga ngo umuntu ubundi ushimisha Imana ntireba yo iby'ubwiza kuko niyo nziza niyo nyirubwiza cyane yirebera umutima ndabane ushobora kuba wirebera umutima ukareba nk'umuntu uvuyemo imbere amenyo yose atatu kuko yuzura umwuka wera ukavuga ngo yashaka abari mu mukecuru ukavuga ngo uyu mwana wanjye bitewe n'icyo namusezeranyije ngiye kumuha undi mwana wanjye hari ndabwira nti twumvikane mana hari uwaguteje pressure hari yashaka umugabo ari uwo nguwo urimo urashaka kugira ibiki urimo urashaka kumpwinjika twumvikane nanjye nguhe kondisi icyambere nkunda umukobwa w'inzobe kandi koko ndirabura nkunda inzobe nuko nge nayibwiye kandi wa mana yo mwijuru agomba kuba ari mwiza ikinda nkunda ndagira ngo ni ukuri kwishobora byose burahari igihe abantu bajya basaba ariko bagasaba igice nyamara Imana yari yabahaye liberté totale wowe saba twebwe icyo twemerewe nk'abakristo saba uko wumva ubishaka kuko data ni byose afite byose mu bubiko bye hanyuma yo nibona ibyo bintu urimo urasaba harimo kwifuza kwawe ishobora kuvuga ngo oya ibi ngibi ndabona hari ahantu bishobora kukugeza reka nguhitiremo nguhereza ibi ngibi icyo gihe nibuka ko ijambo yansubije yarambwiye uwo muhanuzi arimo arabikurura nakomeje kugira arizengurutse akata hirya iramwira ngo humura mwana wanjye rega ntago nzagusondeka nzaguha umugore mwiza mpera mikorofone Honorine abantu batureba abakurikirana ikiganiro mwabantu uyu mugore Imana yaransondetse ikindi rwa rukundo nagira nkubwire ngo yampaye umugore nkunda nkimariramo ariko uyu mugore nawe arankunda akanyimariramo ni ibintu ako kandi nuko naringiye kubaza Honorine hari ukuntu umuntu asenga yego hari ukuntu umuntu asenga turi buze kugera ku nkuru nyamukuru ariko reka naka nkavuge hari ukuntu umuntu asenga nk'ibyo Joseph yavuze ati ndakuzi ejo utanzanira wavuyemo amaso n'amenyo kuko akunezeza ku mutima ukavuga uti reka muhereze Joseph wowe waje guhura na Joseph waje uri igisubizo cy'amasengesho cyangwa nawe yari igisubizo cy'amasengesho yawe yari igisubizo kuko urabyibuka urabizi muri dushe ku ishuri harantwaga tujya kwihengeka yego ndabyibuka cyane umuntu bita Aneti n'umuntu bita Tasie nabo bari Imana ibaho umugisha twari turimo dusenga uyu nguyu nyine yaraje mu buzima bwanjye ariko nanjye ko najyaga nsenga nge najyaga mbwira Imana umugabo unkunda utankubita utantuka kuko numvaga ntafite umuntu uzankubita ngo nahukane mvaga abana abandi bafite aho bahukanira nge simfite aho nahukanira nge uzamu umugabo utankubita utantuka unkunda complete ruko nako nabisabye rero onore ntago washyizemo akantu kagafaranga avuga ati niba baranjujubije gutya ubwiza ntacyo wigeze ushyira nigeze mvuga ibyo amafaranga sigeze mvuga ibyo amafaranga n'abantu naba nkunda tukaba duhuza buri kimwe cyose ibintu bizakunda ari naho nahereye nkubwira ngo nagiye kwitega umutego ndavuga ngo izaba umugabo unkunda impuru rwakirikare imashuri nishaka ntiyampe ariko ibanze impuru rwa rugo rwiza nkuko ndashaka abana sinshaka mbese ndashaka urugo rwanjye nzaruruhukiramo ni uko numvaga nifuza ntabwo nigeze nsaba amafaranga singeze vuga ngo numvaga iyo abantu bahuje bakundana basenga numvaga ibyo bintu Imana ibiha umugisha niko numvaga bimeze ni nako biba bimeze kandi nako nabibonye kuko icyo gihe njya kugira ngo mfate umwanzuro wo kubana n'uyu numva nari musanze kabarondo ngiye urumva nibwo nari oya onore winyinjiriramo mbabarira ndashaka ko tugenda ku murongo neza ariko niho nundi twaye tugeze kugira ngo love at first sight nibyo nyine umwe abona undi ninde wabanje kubona undi niba mwarabibwiranye njyewe ni njye wabanje kumubona bwa mbere ariko ntago namubonye kugira ngo umukunde wabwiwe n'iki kare wabubonye bwa mbere njye ku ruhande rwanjye kuko ndabivuga kuko ndumva niba nibuka neza nanjye wateye intambwe bwa mbere yo kumubaza izina rye
atari uko ari ugukundana urumva twamenyanye yiga iwabo ni kabarondo twamenyanye korari yabo ari dirija wabo urumva rero tumenyana nge ngiye gusengeraho bwa mbere azi kuririmba yego azi nubora tarabizi urumva aremba muri aremba mushya hafi yego azi kuririmba pe kumvikana niba ushaka ko umenyesha makuru umenye makuru uzabaza abo bakaze tuganira uzabaza babaze Joseph wari bazamukubwira babizi neza naye makuru bayazi ariko nubwo nta nubwo yancika gutyo gusa nigereye ku isoko y'inkuru ubwo rero njye nakunda gataraye yego kuko njye nagiye ngiye gusengera navuga wawe mbonye umuntu uzikuririmba yakundaga kuririmba pe nange najyayo nkumva niba ntari bubone korari yabo yaririmbye nkaba musange nkumva ntabwo biri bukunde ukumva watwawe ntabwo bikunda naba ntanagiye gusenga bakabinyibutsa bati kutagiye gusenga ngo urebe abantu bawukunda uzi kuririmba nibyo cyane ko nyine urumva ntahantu nari ngeze bwa mbere sinatekerezaga ko amprist nahagiye mfite umukunzi ntabwo natekerezaga ko nzahakura umuntu dukundana ntabwo nabitekerezaga kuko urumva kuguhura kwa mbere twahuye ngira ngo tusubiye ku ishuri twari turi muri eseyaje naragiye muri korari yabo ko nabonaga ari ahantu ngiye kumara iminsi ndabandika njye muri korari ntwara nimero ye kuko nagira ngo nzajye mubaza amakuru korari imeze gute cyane ko yari na dirija kugira ntingire umugisha wo kuvugana nawe cyane ko nasanze we yaraziranye naho nabaga ndavuga nti nzajye mubaza amakuru bizanamfasha kuba namenya korari neza bimfashije nuko kundi rero nabimubwiye bwa mbere naramwaka nimero bwa mbere gutyo ngiye ku ishuri yego Jose ukibona Honorine wese uvuga ngo ndasubijwe cyangwa bura rero ibintu ngiyewe ndashobora kuba harimo nawe n'ibyo atazi ngiyewe Honorine aza muri korari nkuko yabikubwiye hari icyo umuntu n'abantu bajye bamenya gutandukanya hari icyo umuntu aba mu gihe cye ntabimenye cyakabimenye hari igihe umuntu aba mu gihe cye iyo ukizi ukibyaza umusaruro iyo utakize kigupfira ubusa icyo gihe nkuko yabikubwiye nge nari mu gihe cyanjye kwenda ku bijyanye n'iyo mpano kuko ibihe bijya bihinduka rimwe rimwe bitewe n'impamvu icyo gihe rero nari dirija wiwe nkuko yarabikubwiye barandika barana bana babiri baturuka mu rugo rumwe umubyeyi umwe waho ngaho twari tuziranye twari twarakoranye ingando dusoza kwiga secondaire tuvugana navuga rwose ari inshuti rero ahantu ibintu byaje kugirira navuga ngo ibyo bintu ntago mbere byari birimo baraje nk'abaririmbyi urabanyuzura bakoresha ama exercice uratraininga ku buryo bwose ugarura hari ucisha hari ariko nibuka ko uwo munsi mubona ubwa mbere urumva tujye tuvugisha ibintu inka mu mazina yazo uvuze ngo uyu muntu ni mwiza ufite amaso meza si ntabwo ariko nkubwiye ngo ufite amaso meza si uko mba nkuhehesa nimba ari meza nyine biragaragara mvuze ngo ufite amaso atukuye cyangwa se ukamwambwira ngo ufite amaso atukuye cyangwa se urirabura mba nirabura niko biba bimeze nuko nisanze uretse Imana ishobora kuza ikorosa kugira ngo y'amaso n'uyareba ubone wenda yuko ari uko yatukuye kuko nyarwaye cyangwa se ibindi ariko mu by'ukuri niko biba bimeze Honorine rero nibuka ko baza ari babiri narabarebye tubakira nk'abandi bose bisanzwe ariko nabane uyu mwana ni mwiza byonyine biri aho ngaho mbega umwana mwiza byonyine birangiriraho nabonaga ari muto kuri jyewe sibyo ikindi kandi iyo uri umuyobozi ugomba hari uburyo hari indi myitwarire hari indi mirongo utarenga mbibona gutyo biranarangira nyuma rero wera ashobora kuba watanabizi nibuka ko nyuma nigeze nari narasezeranyije umubyeyi wabo yuko nzabasura hari nakibona ashobora kuzakeka ko aricyo cyangenzaga kandi siko kuri rimwe nza kumusura nk'ibisanzwe nkuko nawe nagusura cyangwa se nkasura undi wese ngezeyo rero uyu nguyu niwe wanzimaniye niwe bahaye kunzimanira umukobwa mukuru wari ugize ibiki wari uri mu rugo ndeba ukuntu ashyashyana ntekereza ko aribwo nafasha ahubwo umwanya njya kureba bwa buranga nubwo atangiye kwitegereza nibwo narebye niba ndabona uko umuntu
ni mwiza ndebe ukuntu ashyashya no mirimo y'urugo akorogera gacyayi n'ibiki byose hano wawe umwana w'umukobwa arabikora neza kabisa bona ari umunsho ushoboye gushyashyanira urugo uzi kuzimanira abashyitsi uzi kwita ku bantu uzi kugira ibiki jyewe bya bindi bya yuko yamfana n'ibiki byose nge ntago nari mbizi nge nuko nirebeye mbibona uko nguko ariko nirinda kubigira birebire yego narabibonye mbona ni mwiza bwa bwiza nabonye mbere mbona kunashyashyana mbona ni sawa rwose ariko nirinda kubigira birebire kuko numvaga nkifite urundi rugi kuko nanagendanaga ikintu cyo kwikandagira yego aba ariko ntago mu bintu bye byo gukunda nta muntu mu byukuri nta muntu nigeze gupfa kwataka gutyo gusa ngo mubwire ngo ngwino tujye mu rukundo oya kuko nahoranaga tansiyo nkubona unanaje naho waba uri umukobwa nkabona urimo urashaka kunzira mu buzima cyane urya naragutanga nkakubaza imigambi yawe ya mbere urashaka iki yego karimo nabajya harimo ngiye nabatinyuka bakambwa ngo ndagukunda urukundo rugamije iki nyine urukundo ndabaga ni no ngiye nta rukundo nashaka gukundana urukundo nakundana nugo fiansa ariko rufite aho rugira ibiki rwerekeza nge nubwo buzima nibereyemo uyu rero bya bindi byintuze nubwo narabirebye ariko nanga kubigira birebire kuko nari mfite kwikandagira ko kuvuga ngo kimana yambwiye umugore ikambwira ngo nzitonde nzazava he kanu ntigeze nkubwiramo mbere naravuze icyo giye mu biganiro bya mbere nari mfite abana twakundaga kubana cyane ko nari umuyobozi ku ishuri mu byitorero nari nyoboye groupe pentecotiste yaho igihe kirekire nkakira ibibazo byinshi by'iki by'abana b'imfubyi ibyo bintu nibuka ko icyo gihe cyagiye Imana ibimbwira naribwire ngo mana mu bantu uzananyihera imfubyi rwose umva nikundira imfubyi uzampa imfubyi ya buri sinkamenya umutego nimo nditega sinkamenya aho biva ariko nyuma naza gutekera nka ibintu navuze naba narikoze atane ubusa impaye imfubye x impaye y ne oya oya nkwaje oya ntagira ariko iyo yari za hantu ibitse yego nase ntangira kure nka ariko naba nitega imitego kanaka kari imfubye nawe nanaka kari imfubye akama oya uriya nayo oya ariko imana yari za hantu ibitse honorine wao Ndumva nibyo ngibyo hanyuma urugendo noneho rwanyarwo dutangira inkuru y'urukundo rwanyu yaje te nkuko yabikubwiye urugendo niwe yatangiye atwara nimero yanjye urumva twaramenyanye wa muntu yajyaga abonera mu iteraniro wigeze kubimaze uravuga ngo kuki wumva yuko ari we wakurebye ari we wamubonye mbere watakurebye mbere ndi imbere ya nyagasani ntago ari igihe wamurebye mbere ahubwo kube iyo abantu nk'aba bantu baba mu nsengero abantu bakunda kujya imbere y'abantu kenshi abantu ari igihe ashobora guhura n'umuntu mu nzira akamubwira ati kunyuze utansuhuje mu by'ukuri yamureba akabona nta ntituziranye aha na ariko mu by'ukuri kubera kureba mu kivunge cy'abantu benshi ntago umenyamo umuntu runaka bitewe n'umwanya n'ikintu cyabahuje ikintu mwahuriyeho Honorine rero yamenye nge mbere yuko mumenya arabibana nyumaza muri korali urumva yafashe umwanya munini asa nahanzi bigera igihe baza muri korali we na mugire noneho njya nagira ibiki njya namumenya nibuka n'ahantu yabimbarije ibyo yarakubwiye niwe wambwiye ngo kuko nari nakubwiye mbisubiramo ngo naritwararira naritwararikaga yego numvaga ninda tumugore Imana imbwira uzambera umugisha navuga nti nzaba hejuru ya bya bibazo byose nagize mu bwana bwanjye nisanzemo kandi nzaba ngize indirosi nk'iyo nagize ndangiza kwiga secondaire yego ibyo bintu bigatuma nitwararika naho naba nari ngiye kubwira umuntu ndaguko nabaga ngira ngo narigarukiriza aho ngaho nkaceceka wumva gutegereje umuntu se kwamuhanuza azagaruka akubwira ati ni uyu nguyu oya ahubwo nanjye najyaga nibaza ngo tuzahurira he bizacaye tuzahura mu isoko mu nzira tugenda mu rusengero i Kigali Rwamagana Kabarondo umva nanjye ubwanjye byari ihurizo rinini cyane urumva rero abantu iyo bazakundana batangira badakundana mu byukuri Honorine niwe wagize wanyegereye
muyobozi finu ibyo dirija wampaye nimero ya telefone mate nimero ya telefone hanyuma tuzagira ibiki nimba ndi ku ishuri nzajya nkubaza makuru y'ibyakorara aho bigeze nange urumva nk'umuntu ubona umwana mwiza kamem kamem nahise nyimuha ko kanu ka kamem ko kanu ni sawa urumva nahise nyimuha urumva giye mfite uko nari narebye ndanashima ariko wenda mbere ho gatoya mbere y'ukayinyaka ntago yayinyatse nk'umuntu muhuye gutya ngo wampaye nimero yawe yagendaga nyegera tuganira anyibwira ambwira utubazo twe urumva ubwo buzima bw'ubupfubyi anyiyumvamo ibintu nk'ibyo nyuma yahagiye kugira byageze igemera nkaho mubereye umujyanama nkajya mugira inama mu byiyo nzira yaransanzemo naramurutaga mu myaka urumva nari mfite na n'impano yo kujya inama nayo nari nyifite uko kuntu ngiye namugira inama buryo uko ugenda utindana n'umuntu mugenda mugira uburyo mugenda mumenyana mumenyerana ku buryo runaka agiye kugenda arambwira ati mpa nimero ya telefone ubwo urumva byari bivuye kuri ya revo yo kuhurira za nama mwajyaniraga kuri ku vizavi vakansi irarangiye zigiye gukomereza kuri telefone telefone agezeyo akajya yihengeka kwa kundi ku ishuri akampamagara urukundo rugenda rugira ibiki nza kwisanga muri kayiki y'urukundo ha honori waba warisanze wa mukunze mbere yuko abikubwira niba rewe wabanje kubikubwira akoyeze nisanga nabanje kumukunda tarabimbwira nyine urumva muri yo process uri ku ishuri uri hengetse uravuze ati bimeze bite muri amahoro twavuganaga ibintu byo muri korale ahubwo nyine uko byagiye biza nibwo ibintu by'urukundo byajemo anabimbwiye ndamubwanira ko mfite undi biragenda gute ndamubwane mfite undi arambwira ndamwandikiye kandi nimemera ko ngushyira ku mugereka kano ku mugereka narambwira ndagushyira ku mugereka ati nta kibazo kikoze nyine najya gutega imitego arakubwira ati ndayemeye ibintu by'abakobwa byo guhakana ngo ubungubu reka ngo nzemere nabyo ntabwo ari byiza yaremeye ku mugereka nanjye sinkamenye ko ari umutego anteze kandi burya umuntu wamenye kujya ku mugereka petita peti urukundo rugenda ruza mbona ka kantu ko kunyitaho cyane mpuzamakuru ishuri rimeze gute ntabwo uheruka kurwara nuko bikarangira no ku ishuri kuri visite akaza kunsura nyine ko no muri fete yo muri turonko muri adeperi nabwo yaje muri fete ko nari impare ko ntamubonye yaraje aza no kumpa imana ego yari ahari muri fete yo muri adeperi ku ishuri bari kudusezera muri turonko na sizemu yari ahari ubwo rero batangira ibintu kugenda bikomera ko nkibaza umuntu nsura ku ishuri umukunzi ari bizagenda kandi koko nkumva ni ibintu bikaze ako nyine bihe ntabwo rwabura abamuzi bagatangira kubimubwira bati nyamara ugende gake hari umuntu ugenda buhoro buhoro akwinjirira ariko nyine bikomeza bimbona biri kugenda bibyara indi ntera numva nyibuka ko neza tukiri muri apirwa nibwo nyine naje kwihengeka mbona bimaze kunkomerana kuko umva twaje gushwana n'uwo muntu turashwana ariko bitari bya bintu byoroshye yuko muretse kandi nta mpamvu igaragara mbwira nyine ko ari uko mbona ko yahavuye nakimutinya ibiki ako ndihangana kuko nari mfite icyo imana yambwiye kuko ndibwa neza ko turi gusenga icyo gihe imana irambwira ngo ufite inzira ebyiri kuzihitamo zakunaniye ariko inzira iri kubona imeze nk'idakunda niwo mugisha wawe iyo ubona uhanze amaso kandi ubuzima bwawe wumva mbese mu mutima wawe munagutunguye iyo wavuga iyo nzira ntabwo ishoboka kimana yambwira ngo iyo nzira idashoboka nuyijyamo urwo rugo uzaruriramo kugeza upfuye ngo ariko niwemera ukumvira umugambi w'imana ugahitamo ubona ko bidashoboka niho umugisha wawe wose uziretse cyane avuye ahangaho mvuga ngo ndarambitse nibwo nagiye kumva numva rwose pe ikibazo cy'urukundo cyinshi kiraje cyuyu uriya muntu tuziranyeho inyuma ya kamera kumureka byahise bikorohera ako kanya byaranyoroheye cyane ego byaranyoroheye kubera yuko
Ngiye nkubwira ngo ibi ikintu Imana ifitemo umugambi nago menye ikintu bigenze. Byaranyoroheye kukurumva. Ubwo rero numva nibwo nahise numva ko dutangiye gukundana byanyabyo. Sha turakundana nibwo bahise twimuka ku ishuri ho twigaga turakomezanya ubuzima barakomeza twumva dutangiye ubuzima bw'abantu bakundana. Yego. Ari ubwo byaje no kutugeza ku kubana. Hanyuma Jose. Muri urwo rugendo rwo kubuje ugasimbura umuntu ariko ya ntago nahita nkomerezaho bya gutwa imbaraga zingana iki kugira ngo usimbure uriya muntu urumva nge nakwiye ngo mfite ibintu nari naganiye nabwiye Imana yego cyamenye nimaze kumenya umukobwa turi kumwe wari we naho yavuye oh yari yaragiye kubwira yari yararangije kunyibwira yego yari navuga ngo yarageze kuranyibwira ahuza ibimenyetso n'iby'Imana yakubwiye hagenda mpuza ibimenyetso by'Imana yambwiye nagarura ku by'Imana yambwiye yari mfubyi buri icyo ne naragisabye Imana kwigishwa yari yarambwiye aho yagiye yigira hatandukanye numva nibazaga ngo tuzahurira hehe kandi hari uburyo nayibwiraga ko ntashaka ko mu gace k'iwacu yego uyu aho hantu yarahaje nibwo yarakigera ikabaronda mu buryo buri improvise ngiye mpamye ko buryo wahaje kugira ngo yaje ari Imana imuzanye kugira ngo mpure nawe niyo mpamvu habaye akaduruvayo runaka ibintu bigenda ukuntu yego aza mu buryo buri improvise no kugira ngo nge kwemera kugira ubundi gihe we ntago mu byukuri so no abantu babyumve neza suko gye nkunda wende ibintu byo kuvuga ngo nahariko oya ahubwo nari nzi ikintu nari mfite isiri ndabane ahangaha nshobora gucunga nabo ugasanganirangayeho nyamara igisubizo cyari cyaje cyari cyaje biba ngombwa yuko mbigenza gutyo nkumva ibyo Imana yambwiye ubwayo nahuza nibyo nange nayibwiye sangana umukobwa mwiza yari mwiza hahandi yatungukaga ahantu ukabibonera kure yuko yaje buri wese yarabashaga kubibona ndabizi wabiboneraga kure yuko haje umuntu runaka tandukanye n'abandi bazaga aho ngaho kuko nabirebaga urumva ikindi amateka nari narayumvishe kandi buriya nanone ku rundi ruhande n'abantu batwumva abasore bakiri inyuma n'abakobwa bibaye byiza nubwo nta muntu wakwibwira ijana ku ijana abakobwa bahungu mubanze mumenye abantu mugiye gushakana nabo ashobora kuzakwihisha muri mwe kwihishamo kabiri gatatu kane bura niyo mpamvu habaho fiancée hari ahantu bizagera umuvumbure numuvumbura nubwo navuze ngo bigoye numuvumbura uzarebe icyo kintu umuvumbuye ushobora kukihanganira nusanga wakihanganira uzagenda ubane nacyo nusanga utakihanganira uvemo hakiri kare cyangwa susubireyo ubaze iki ubaze Imana niyo mpamvu rero ngewe tugeze ku rugendo rwo kuvuga ngo ntekereza ko fiance yari itangiye kuko burumwe yaraguye kucyo yatekerezaga ko ari cyo ki yego nibyo yego aha hanyuma inzira yo kuvuga ngo dufate umwanzuro tubane byo byaje bite cyane ko honore nera kiri ku ishuri ntago Joseph yatubwiye ni wenda yari yarasoje we okay icyambere sinkuciye mu ijambo gye ntago ukuntu nari meze icyo gihe nabanzaga gupima ibimenyetso nkareba nimba nkwishimiye nkanareba n'iki Imana ikuvugaho wari usanze bihuye nari nsanze bihuye yego ikindi ntere intambwe mubwira ngo njya kumusaba urukundo yego ngewe mu gihe nafashe umwanya ahubwo ngo nkusabye urukundo ubwo nabaga ni mbona yuko nubinyangira n'uburenganzira bwawe ko sinagufosinga ariko nubinyemerera ndabona uri wa muntu twakomezanya no mu rugo yego kuko mbona tutakomezanya mu rugo ntago nge nakwe ntago nshobora sinumvaga nshobora gutakaza umwuka wanjye ndimo ndakubwira ngo ndagukunda nuko uvuga ngo wakunze urukundo rwo kubana ntago ugiye gukunda urukundo rusange mubaze nguyu ku munsi wa mbere cyo yarabimbwiye ngo aramwanga ngo uri leti yuko twakundana urukundo rwo kubana arangije ntago ndi muri fiance yinuko yambwiye arambwiye ngo niba wumva uri leti ko tuzabana uburi sere kuko nge ntago tuzafiancanya ngo ntago turi muri copinage ngo urukundo rwacu ngo tururangize ni urukundo rugamije yuko tubana ubuziraherezo nuko yambwiye tubyumva bwa mbere
nanjye nditeguye. Sure. Ako kanya bikubwiriye aho isa. Nta nzabitekerezaho. Jose ubu nta gafoto ufite wateye ivu ufite impeta mu ntoki. Reka reka. Cyarabwiye ko nyamukiye mu kigo muri aperwa. None. Aperwa twavuye mu ryari. Muri aperwa twavuye mu 2012 impeta nari nyambaye ku bantu babizi bankurikira. Inyanza ninganye impeta. Sure. Utuvugana mbashije kumirwa. Umukobwa wiga muri ubwo yari senior 4. Senior 4 nibwo bagukubise ikintu bita fiancée muri senior 3 irangira. None se ibyo bintu mwemware wari warubizi ko iyo bagukubise impeta haba hagezweho gahunda zo kubana. Ariko n'abantu twiganaga ari babizi ko mfite gahunda. Ninjye muntu twiganye utaruza ubwenge. Abantu twiganye bari babizi ko kuko nayo bose ubanza butaraza kandi igishekeje nge yaza kumwira ngo ni copinage akamwira ngo yego ndagukunda ariko ni copinage naye mubwene tubihagarike nubwo uri mwiza oya uwo munsi ubwamere mubwira nti ndashaka ko tujyana twinjana mu rukundo yaza kumwira ati yego ndabyemeye ndanagukunda ariko ni copinage naye mubwene urakoze ariko tubihagarikira hanga Hanyuma iyo mpeta ujya kuyigura mwe mwaramaze kubyemwa ko muzabana ni ibintu byari ni nko kwiyererutsa yari yararangije kwisettingamo yuko bihari Hanyuma reka tugere ku twari turi kuvuga ngo umwanya wo gufata mutekereze muvuge tugiye kubana eske tuzabana mu buhe buryo tuzaba he tuzatungwa n'iki tuzabaho dute bya bindano babaganira tuzabyara abana bangahe mwebwe byaje bite kujya muvuge ngo tugiye kubana twe tubitekereza kubana byaradutunguye byaradutunguye ariko twumvaga urugo dutekereza kumvaga dushaka kubaka umuryango uzaba icyitegererezo kandi twumvaga tugomba gukora umuryango ubaho mu buzima abantu babona ko budashoboka sobanura ku kantu ko gutungurana ushobora kuvuga ngo mwari mwaremeranyije kubana ngo ariko ngo byaradutunguye kuvuga ngo ushobora gutekereza reka njye aho hantu mpasobanura nari njye kumubaza ngo mfite byari byabanje avance nyine nawe urabyo ushobora kuba uvuga ngo ndumva nifuza ko tuzabana mwaranabyemeranyijeho munabyumva kimwe ariko uvuga na n'urugero ndabiha umwaka n'igice hakaza kuba case kandi case yo wena ntuyitubaze cyane mu buryo buri deep ntaki ariko ntuyitubaze mu buryo buri deep yego icyambere yo case ni bwa buzima waruri bwa buzima nakubwiye byageze igihe burahara burakara yego mvuga ngo tukimara gukundana kwari hari uburyo bitakunzwe bitashatswe nibiki byose bitakiriwe neza mu muryango byageze igihe birakara nimba yaraboshwe n'imigozi y'ubupfu byena n'urugero ifite imbaraga wena n'urugero 50% bigira ubwo biba 95% cyangwa se 70% ibyo bintu rero bivuze ngo nimba byaratekerezwaga mu gihe cy'umwaka umwe n'igice nari mfite akazi narakoraga ntabwo icyo cyari ikibazo nimba byaratekerezwaga mu gihe cy'umwaka umwe n'igice cyangwa sibiri byabaye ngombwa ko bikorwa n'urugero mu gihe cy'amezi atandatu yego naho ngaho yaravuze ngo byagize ibiki byaratunguranye urumva ikintu nimba wagiteguraga imyaka itatu ibiri cyangwa se umwe n'igice cyangwa se umwe ukagikora mu mezi atandatu mu by'ukuri icyo kintu kiba gisa naho kigize ibiki gitunguranye ariko ikindi maraho impungenge iyo warangije gutungura ijambo ukavuga ngo nifuza ko uzambera umugore nkakubera umugabo umugabo iteka ahora ari umugabo yiteguye guca gusubiza ibisu ikibazo naho cyagufata kakanye ubugomba kugishaka gushaka uburyo bwose ukitwara mu kigabo kuko bitabaye ibyo umugore yarira nawe ukarira ibyo ntago ari iby'abagabo bose n'ibyo umugabo nyamugabo yeah. yego hanyuma Honore mufashe umwanzuro muravuze muti ubwo tubonye bikaze natwe reka duhindure strategy tugomba gukoresha mufashe umwanzuro murabanye sigaje ibibazo bibiri byonyine mumaze kubana wasanze uwo wifuzaga cyangwa se uwo we expectingaga muri Joseph niwe wasanze ari we exactly sure dusobanurire
tukibara kubana hari ibintu njya numva ubu ngubu ngiye banumva hari nk'ubyo umva umugore bari kuvuga ngo umugabo ngo iyo yirirwa mu rugo ngiye nk'umugabanye ntiyakirirwa mu rugo ngo niyo ngo ahiriwe ngo mbanumva mbangamiwe ngo muraryana ngo umugabo ntiyakirirwa mu rugo kabira adafite akazi ngiyewe cyagipimo rahandi mbere cyakugira ngo mpime wa mugabo Imana yanyemereye twamaze kubyara umwana uwo munsi kazi karahagarara katumaga agenda tumara imyaka irindwi tubana mu nzu umunsi ku munsi umugabo wanjye kumubona adafite akazi ntaba yagiye muri repetisiyo nta handi ni haniwe yego nta handi ubwo rero twabanaga muri ubwo buzima n'ubuzima bushaririye bushaririye cyane Imana yatwigishije yego n'ikindi kiganiro ni pati tu bwari ubuzima budushaririye bwagombaga kuba ari bwa buzima turyanamo buri kantu kose akankubita ikintu Imana yari igiye kunyerekeraho umugabo nifuzaga uwo ari we kuko yangiriye neza ibintu byatumaga twari bushwane ngo ambwire nabi byabi ni Satani yari buntegereho byari bihari ibintu byatumaga twashwane akankubita rwarushye byari bihari ariko ikintu cyadufashije twasubiraga mu mateka y'urukundo rwacu tukaburara tukamara icyumweru cyose tuburara twonsa umwana dufite umwana akakura mukobwa wanjye w'imfura yonkaga amazi burundu nanywaga amazi yonyine ntariye icyumweru kigashira yes icyumweru kigashira tukonsa umwana tugasenga tukabura uburyo bwose ariko ndi mu bantu bahamya yuko ubu turi mu mwaka wa 11 tumaranye ntara yes 11 yego neska ko mbona wagira ngo muri barya byita ko hani muri niko bavuga he imyaka 11 irashize tubihoramo abantu batuzi uko tubona nabintu ibintu Imana yajya kutubwira ngo urugo rwanyu ruzubaka ingo zikuze ibyo ni Imana yarabiduhaye kandi mu byukuri tutafite nicyo kurya nijoro ibyo ni Imana yarabidukoreye tuba muri ubwo buzima budafite njya mbwira Imana njya mbwira ngo uzamfashe n'ukuri mu bintu bibaho mimi niba hari ikintu kiryoha n'ukuba mu rugo uvuga ngo uhuje n'umugabo murakundana icyo kintu njyewe numva no mu gipangu baranukaga ngo uriya mugore ngateye gute umugore yirirwa mu nzu kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu umugabo atajya mu kazi bakirirwana mu nzu barebana mu buriri umugore uteye utubundi kutagenda navuga aya ariko nacyo turarebana ariko ntari buntuke ngo ko tutariye ntanye si ni kuko nyine nabaga nyine cyo tutabonye ntacyo abanye kuko hari giye ajyaga akajya gukora ubuyete munda kabibura agataha nkabona ko yashyizemo imbaraga zose ari kubikanga mwumva rero ubuzima tubayemo buratunyunze mwumva turyohewe n'urukundo no kunywa amazi wonsa ukumva uranyuzwe ibi mvuga abantu bankurikirana naga ari amakabya nkuru oya nagara ubwenge bugiye ibyo ndi kuvuga nge nabaga nagerageje nabaga nagerageje gushakisha abibona ariko hari igihe kijya kigera bantumwe hari igihe kijya kigera bikanga ukazamuka bikanga ukamanuka bikanga rero icyo ntamuhaga icyo gihe nicyo ntabaga mfite kuko nabonaga icyo naba mfite aho kugira ngo nge nyikonsome nagihe uyu nguyu onore imbaraga zo kunyurwa n'ubusabazi kuye shareka nkubwiza ukuri nka za story twaze tuvuga kare nago navuga ngo namenya ngo byavuye abwo ari igimana ngushyira mu kintu kugira ngo wemere neza kugira ngo umenye n'umugambi w'Imana umuntu wa mugisha Imana yakubwiye nge ukubeshya n'umuntu abimbajije n'izo umuntu twagiranye mu kiganiro bushize arabimaza ngo wabishobozwa gani iki ndikubwiye sinakubwira ngo nabishobozwa gani iki cyambe cyo nta muntu afite unsura twege twarenze tugira abana batatu ntarabona umuntu nsura urabona abana mwarigana bakazi bakagusura yego njye nibuka ko groupe yanjye twiganaga niyo yansuye bwa mbere mbyara umwana w'imfura ariko nabandi bantu twiganye ngeze mboni wanjye n'uyu ndwi ntawageze bamusura cyo koze nka groupe yura twavugaga baraje ariko nta bandi banigeze mbona badusura numvaga nyine ni icyumba cyacu niba ari nk'icyumba cyacu turimo ubwo buzima tugomba guhangana nabwo umbajije ngo wabishobozwaga n'iki ni ukuri n'Imana yabinshobozaga kandi sinigeze ngira kwifuza pe
ngo mvuge ngo ikiko ntagifite ngo numve numvaga nyine ariko gahendimo nkavuga nti nacyo ndanyuzwe ndikumva abasore basigaje gushaka bose nabasabira umugore umeze nka Honorine n'ukuri na kibazo na umbajije ngo wabishobazwaga niki havuye mara uko ari imana ntago wambira ikintu naneziritswe ngo nyikubwire yego cyane ko nari nyifite abana bakenya naba batari batanu cyangwa umunani barabatabakagenda cyangwa umugabo yagenda cyangwa ukamusiga mu nzu mukabyumvikana n'uwongeye numva ngo babasiga mu nzu ngo bakabyumvikana ngo akajya kuzanira icyo umwana arye n'umugabo ariko nge sinigeze ntekereza ibyo bintu kandi Imana izanamfashe mbahora mbibibwira ngo uzamfashe kuko njye mbibwira uyu ngubu ngo biragatsindwa kuba twarabanye mu buzima bubi nibigera mu bwiza unyunganira nka kunganira noneho cyagiye twunganiraga mu magambo gusa tudafite namba mbwire Imana ngo uzamfashe urufatiro ntekereza runini cyane ari Kristo ni we wenyine wenyine nicyo mwasabye mbere ukavuga uti ndiyemeje uyu munsi rero bisigara ukugerageza No, kugerageza uvuga okay reka niraseyo ndebe ninsanga bitavamo nshango nuko bisigaye bimeze pe sigiye nkinge tujya mu bukwe umuntu naya kumva nkumva twahura se bimeze gute mugahora avuga ati reka birukumbira ni ibiki byo ni bya niyo bibereye twe ntago ari bibe mfite nk'abantu nka babiri bagiye bashaka ngatishana n'ukuri biri seriye twashatse twumva tugomba ko mu butubera rero modo muri ba rero modo ariko uko twifuzaga mujye mwubaka rimwe mwenyine byahira ariko ntabwo ariko ari ubundi bwenge twashyizemo ni Kristo yewe wadushyigikiye cyane no kwemera kwihanganira imibabaro no kwemera kwihangana kuko n'ukuri pe abashyize hamwe n'ukuri nabonye nta kintu na kimwe batageraho icyo kintu cyo n'uwamagara muri stade nabivuga iyo ijambo ryarambwiye ngo kwihangana iyo gufatanyije n'umutima unyuzwe bigira inyungu nyinshi icyo ni cyo cyane nabonye yego hanyuma Jose dusoza tugana ku musozo turaba Kristo utangira wahereye mu idini ya ADEPR niba ntibeshye yego niyo gisengeramo ngiye niho nisengera yego Honorine nanjye muzi muzari umwe ADEPR inshuti yanjye Honorine naje gusanga yaraguye ubwo mbivuze muri langage abo hanze babivugamo yego niyo nshatse gukoresha yego kubana n'umuntu mudahuje ndabyita imyizere twese twizera Kristo ahubwo doctrine z'amatorero zitandukanye byarakoroheye kumva Honorine nabyutse akakubwira ati shere ndashaka gusuka badatuma bamuhagarika bene data yeyo ntago njya ntinya ibyo ngibyo ntago njya ntinya natanye nkubwira ngo ngende umukristo nzanahora ndiwe yego n'ukuri ndi umukristo nzahora ndiwe ariko kandi ndi mu bantu uwanyumva yagira ngo ni ukwiyemera ariko si ukwiyemera ndi mu bantu bafite imyumvire yagutse kubana kuvuga ngo kubana n'umuntu ngo tudahuje idini doctrine ngewe magaciro ubukristo ubunyangamugayo ubukristo ubunyangamugayo ubukristo bwo tugiye mu buryo busanzwe kubadakijijwe n'ubunyangamugayo cyangwa se ubupfuro yego twagaruka mu by'idini cyangwa se mu itorero ni umukristo rero ngewe buriya mpagaciro ubukristo kuruta ubunyedini yego bivuze ngo hano nta dini rihaba haba abakristo hano iwacu nta dini riba muri uru rugo urunguru ubwo si umwana abyutse avuga ati uyu munsi ndajyana na papa uyu munsi ndajyana na mama ni ibintu biri bose baba bagiye kwa Kristo baba bagiye gushaka Kristo wow uyu nguyu araza akambwira icyamufashije muri restoration yego kandi nkasanga ari mu mavuta yego nanjye nimba nagiye iwacu natwe tukabwirizwa neza kuko gye uyumbwirije ibintu rimwe na rimwe yari neza biba ari neza niyo nanambeshye ibyo bintu ndabirejeta rero twebwe hano uko tubayeho nago ibyo bintu tujya tubiremereza yego duhurira kuri Kristo kandi nta nkubwiza ukuri nta n'umuntu ubangamira undi kandi mpamya neza ko turi mu bantu bashimwa n'Imana urugo rwacu rushimwa n'Imana kandi duhuriza umugozi umwe ansabye amafaranga yo kujya kwisukisha none se nimba umuntu byarigeze kubaho yuko namuha amafaranga yo kugura imyenda y'imbere
akiri umukobwa tutarabana atari umugore wanje yansaba yanyaka amafaranga yo gutuma akomeza kungaragarira ari mwiza nkaya mwimirike ntacyatuma ngewe ayo ni amahitamo ye sibyo kandi nanjye ubwanjye nge ntago icyambere nuko aracyambere wa mugore mwiza wa wundi turacyarwubatse neza sibyo aranyunganira ndamwunganira nta mpamvu rero yo kujya kuremereza biriya bindi cyangombwa n'icyo ngicyo duhuje umwami umwe niwe Kristo nta ubangamira undi simubangamira ntamangamira inkuru y'urukundo iryoshye ku buryo nzakomeza ngaruka nimba mzemerewe ndagira ngo dusoza Joseph agiye kumpera inama urubyiruko rutarubaka rufite ibintu ntekereza nawe aracyari muri iyo myaka ntabwo arasaza byo kuvuga ngo agiye kwicaza umuntu amubwire ahubwo agiye kumubwira ibyo avuyemo vuba aha yahozemo agiye kubaduhera inama cyangwa uko abyumva hanyuma Honorine urambwira inkingi ebyiri mwubakiyeho cyangwa se umuntu yakubakiraho kugira ngo urugo rukomeze tugana ku musozo mu minota itari myinshi karibu surema akantu gatoya umuntu ushobora kumva ngo hari igihe abantu bavuga ngo ubwiza butangwa na Kristo n'ibikibindi hari ikintu navuze ngo ikintu kuba wenda yanyaka amafaranga atuma ubwiza burushaho kugira kugaragara neza hari ababyumva nabi yego wenda bo dusengana ahantu runaka ariko ndabisubiza reka mbivuge negutse ni umusanzu wacu nkuko n'undi wese yagira umusanzu mu kubaka umuryango mu kubaka igihugu ko buriya navuze igihugu cyiza igihugu kiba cyiza imiryango ari mu rugo kandi n'ingo ziba nziza byahereye ku bakobwa beza n'abasore beza sana rero ahangaho ukuntu tumeze wena mbigarukeho kwa kundi wanatubaza ngo none se ngo ko mbona ngo ngutabimenya ngo yukardiza turi mu mwaka wa 11 uko tubayeho rero njyewe mparanira usibye yuko na Kristo nawe agira ibyamenamo bidaturuka no ku mafaranga yego ananafatika mu by'ukuri nta twebwe nta n'igishoro bya ndana bavuga ngo namushyizeho igisho no ahubwo muri twa tundi dukeya ubona kwa tuntu dukeya ariko turimo Kristo turimo amahoro ikindi nkaba namuhaya amahoro akampa amahoro mbasha kureba ariko burangiye niyo hari agaherika muriho gutya ndamara ibi biheri byaje gute byagenze gute noneho ngenda mu kontrola uramu kontrola mu gihe inkundo z'uyu munsi ndongenda bivanze kandi naye nabaje nge ntari bwongera kuvuga inkundo z'uyu munsi usibye no kuba yakureba gufacing amenye ngo hano ha ejo nta gahereka ari gahara ku munsi karahari abatazi nahuba n'uburyo bayeho ngiyewe nda mu kontrola rero nawe kandi arankontrola kuko ntago nasajisha umu ngiye imana yampaye nasabye umugore unasabye umukobwa ngo wampaye urukundo ikindi wanyemereye kuzambera umugore none nindangiza musajishe mufashe gusaza ku myaka 30 cyangwa se 20 ni n'umunani ko twe twashakanye turi batoya yego twashakanye turi bato cyane rwose yego icya mbere mwitaho nkamuha amahoro anyitaho akampa amahoro icyo ni icya mbere niyo mpamvu nicyo ikindi Kristo bya bindi kumwe mugerageza kubikora no kubikorera nibyo nari mvuze Kristo nawe abameneramo ubundi bwiza mwebwe aho wagejeje Kristo araza kuzuza ako karagaciyemo nasubizaga cyakindi bavuga ngo none se ngo kumuntu atamenye ntabwo ari we wenyine harabajya babitubaza ariko wenda ntibinabuza yuko ari n'uwana turakabona turashaje kuko abantu bareba bitandukanye oya yabafite ubundi buryo yabafite satani muriho reka nsubize cyakibazo noneho ngewe icyo ikintu nemera buri ibintu by'intuze warumbajije inama nagira yes abantu bakiri urubyiruko abakobwa guhitamo abenshi bafite ibintu runaka basigaye bashingiraho nahe reka mpere ku ntuze reka mpere kubabyeyi ni inshingano zanjye kutabera igihandu umugore wanjye nintabera ni nkuru kundi umugore wanjye ni nkundi umugore wanjye icya mbere ni nkundi umugore wanjye mba nikunze
Yego. Iyo nkunza umugore wanje, abana banje ntago bapfa mu mutwe. Ahubwo bakura bafite urukundo bageze ibiki. Hari uburyo bakura nabo. Yego, urukundo. Buranirinda nta nubwo napfa. Please baravuga ngo ntazibanye zidakomanya amahembe. Ariko buriya naho twaba tugiye kuyakomanya. Nirinda uburyo bwose naho yankorera agakosa ntashobora kumutonganyiriza imbere y'iki yabana. Kuko abana mba nimo ndabaha isura mbi. Iyo sura niyo bakurana bakageza hehe, bakageza mu busore bwabo n'ubukumi bwabo. Tugeze kuri ba bandi noneho. Ubwo nahereye ku babyeyi. Yego. Kurera abana navuga ngo neza, kubatoza neza, ariko batabatoza mu magambo, ahubwo babereka ibikorwa. Bya bintu bakabikurana. Cyane k'abana bafata ibikorwa kurenza amagambo. Tugeze kuri rwa rubyiruko noneho. Rubyiruko, utitaye, keretse nimba uteganya kuzaba umupadiri cyangwa se umumansera. Ariko mu gihe utekereza... Tuzaba ba Pawulo. Cyangwa se ba Pawulo. Ariko mu gihe utekereza yuko uza... Gumva wifuza kuzagira umuryango, kuzagira urugo, bitegure kare. Simvuze ngo bitegure ubika amafaranga, ariko nayo uyabonye biba ari byiza. Bitegure no mu mutwe. Buri hari igihe abantu bakora amakosa, ni gute ugenda wageze imyaka 27 akaba ari gutangiye kwiruka uri murasengera umugore. Ikibazo. Kandi wavuye ku myaka 15 utiyumvamo kuzaba Pawulo cyangwa padiri cyangwa mansera. Bitangira ubisengere hakiri kare, ubwire Imana, ushyireho imirongo. Mana, nifuza umuntu wamerera gutya. Ibyo bintu ugenda nubona n'akandi ubivuge. Birashoboka ko uzajya kugeza kuri ya myaka 27 byanga bikunda rya sengesho ritakumvikana mu gihe cy'amezi 6 abantu basigaye bateretana amezi 6 bagahita bakora asaba kana kwa gashyira no mu rugo 6 ni menshi mwitugorerega. Urakoze. Ese rya sengesho wasenze mu myaka kuva 17 wenda 18 utangiye guca ubwenge byanga bikunda Imana nayo ntago ari ntuze yabifite ibyo yumvishwa n'umuntu wa mugani muhayi nabamugushije. Rubyiruko musenge hakiri kare mugiye mutatekereza ko muzagira abantu. Ikindi mumenye ko kandi uwo muntu ugiye kuzana ntago ari umukozi wawe. Cyambere si umukozi wawe, ahubwo ni umuntu uje kugira ngo agufashe kugira ngo ubuzima bwawe buryohe, ariko nawe ubwe buryohe. Mufatanye, nagufashe, nawe umufashe. Wishaka kubimuhengamishiriza ahubwo burya nko kubagabo navuga ngo abagabo ari ibishoboka, kuko abadamu bavuga ngo ni inzabya zoro, ari ibishoboka ahubwo abagabo twebwe twajya hasa naho haremereye kugira ngo tumere nkaho tugira ibiki, bo barushaho kugira navuga ngo ubuzima bwabo. Sinzi ukuntu nshaka kubyita. Abagabo bo nibo bagomba gufata ahakomeye cyane. Yego. Musenge kare, uzana uwo muntu waranabitekerejeho yuko atari umukozi wawe, atari iki cyawe, ataje kugira ibi n'ibi, ahubwo umve ko ari umuntu uje ngo mugize ibiki mufate. Nimba hari ibintu nabonye rero biryoha, ni umugore ushatswe n'umugabo, ariko akabona uwo mugabo ntagaje kumwigiraho umwami muri urwo rugo, ahubwo ni umuntu uje kumubera umufatanya. Mba nabyita umufatanya bikorwa. Twebwe tubaho nta tumaze igihe nta mukozi dufite. Yego. Njyewe mu gihe ntarwaye mfite imbaraga zanjye, kumbwira ngo ndi umugabo, nimba arimo arakoropa hanjye y'amasahani nayoze, ibi mbivuze ku maso ya kamera. Kandi sinterwa isoni nabyo, kuko nibyo bitumye ngeza aha ngaha ibintu biryoshye. Nzikoza amasahane nakoropa, no gukubura nakubura, sibyo? Ntacyo ntazi, nicyo ntareka, nicyo ntakora, si uko nkiyobewe. Ahubwo nuko mbizi neza ko hari ka ugeramo runaka ukisanga bya bintu wakabaye urimo urabikora. Iyo utabikoze rero biba ari ibindi bintu. Ibyo bintu biryohera iki? Biryohera aba bantu twashatse cyangwa se biryohera abashakanye. Ngo babimenye se sha guhuza mu rugo ibintu nk'ibyo. Murakoze, banza ndondogo. Oya, ntago urandogoye, tubwiye ibyari ngombwa narine. Ikibazo nabajije urakibuka. Inkingi byibure ebyiri zibafasha kubaka urugo rwanyu rukaba rukigaragara neza, rukiryoshye. Ukivuga uti uwampa kongera guhitamo, nahitamo Joseph. Yego. Iya mbere ni ugukundana, mwizerana,
kwizera na nicyo kintu cya mbere. Kuko itizera umuntu igihe cyose uhora umukeka. Kandi watangiye gukeka umuntu bivuze ngo n'urukundo ruba rutagihari kuko buri utangira na gushaka andi mayeri ukoresha kandi mu byukuru ugashaka bavuga ngo njya numva abanyarwanda bango ngingwe ntiyari izi gufata kugakano yarabyigishije bivuze ngo iyo utangiye kukwereka umuntu kuri kumukeka kandi mu byukuri ntacyo ari gutekereza bituma nawe ashakisha indi migambi yuko nawe yakwigenza ya mbere ni ukwizerana kuko umugabo n'umugore iyo bizeranye nasanze nta kintu cya mbere kibaho kitagera guteze kidashoboka na kimwe icya kabiri iyo ubasha gusenga ashaka urugo rudasenga n'ukuri mbivuge ndabizi ko n'abayisilamu niba bananyumva nabo barasenga cyangwa ngo abayisilamu bagira abagore barenze umwe ariko nzi ko umugore w'umuyisilamu nawe aba yifuza kubona umugabo yamuhorana urugo rudasenga nkubwiza ukuri rurasengera kuko hari ibintu kuko na bibiri ubwayo iravuga ngo urugo n'amatungo bihabwa n'ababyeyi ariko urugo rwiza cyangwa umugore mwiza ubihabwa n'uwiteka iyo utabishobojwe n'icyo kintu ngo uhore usenga kuba urugo rwatera imbere aba bagabo bakeneye amaboko y'abagore bivuze ngo yudamaraye ngo umugabo yagiye ngo nge nta kazi mfite ugahora utegereje ngo umugabo byose azabize mu gihe byibuze ubona icyo kintu utagishoboye kuba ari gukora wenyine byibura musengere Imana ishyire umugisha mu kazi arimo kugira ngo byibura nawe umunsi zaba yaguciriye inzira byibuze azavuge ngo hari umuntu nanjye umfata mu maboko kuko niba atabona umwanya wo kujya gusenga aho arajya mu kazi buri munsi agatahananiwe ariko ryasengesho riramukurikira hari igihe ashobora kugera ku mpanuka akaba yari kuko bitewe n'isengesho amukurikije mu gitondo bitewe n'uko wamuragije Imana ugasa ni ibintu byinshi biba bihiga aba bagabo bivuze ngo tudabaye maso nk'abamama abamama banyumva bambabarire tubera maso abagabo bacu kuko niba Imana yaratubwiye ngo ni umutwe w'urugo bivuze ngo nyine twebwe turi ingingo kandi urugingo ntirukora umutwe ubwonko budahari yego icyo kintu rero numva bambabare bakabyumva kwizerana nk'umuryango uko nabonye bisigaye bisenya urugo ugasenga ugashyiramo ukumva wizeye Imana kuruta ibintu byose bizeye by'imiryango mba numva Imana ibashyigikira murakoze yego kuki mwahisemo kwambara gutyo sinzi naga abantu babibonye famiye yacu tuyita True Love Family bivuze ngo ninde ugiye gutaninga about kugira ngo turebe ijambo ryanditse ku mupira wanjye babirebe rwose umva yego ntura bivuge ngo na burya ryana bumwe burimo kandi ntabwo tubyicuza yego reka tugane ku musozo Honorine mwakoze kuduha ikaze kuko ntekereza rwose murakoze cyane hanyuma reka dutangira twiragije Imana ntekereza kino kiganiro impamvu yo kugikora hari abantu benshi bakunda kuvuga nakubonye kuri iki kinyamakuru nakubonye hanaha uri kuvuga buri ama muvuga ibiki twebwe ibyo tuvuga nibishobora gukiza imitima y'abantu nibishobora kugira umumaro abantu runaka bari babikeneye wowe ushaka kubireba ukumva ntago bigufashije nta nubwo uba interested kuri byo ariko hari umuntu runaka babiri bugire birahari cyane oya naho yabumwe so rero nazo nyungu za mbere Kristo akeneye kuruta ibintu byose nibyo njya mbwira abantu umuntu akavuga ati nka uhetse kamera uhetse trepied uri imisozi nkubwo ubujya he ariko jyewe first numva bindyoheye ikindi iyo nakoze ikintu nkumva hari umuntu runaka cyagereye umumaro mba numva bindyoheye hanyuma Honorine mwaduhaye ikaze rihoraho tuzagaruka ndetse ntituzanatinda muzagaruke pe ni karibu marembo arafunguye yego reka dusoze mudusengera turagushimye Imana yacu turagushimye kugira neza kwawe Kristo uruweru uzahora n'iryo zina ryawe uri mwiza kandi ntekereza ko ni nakubwenge bwanjye bumbwira ko bereye mwiza abagutegereje ijambo ryawe ryarambwiye ngo ahirwe abagushikamishije umutima ngo kukugushikamishije umutima uzamurinda abamahoro masa natwe nibyo twiringiye nabyo twubatseho kuko uru rutare twubakaho kandi tukanezerwa tugushimiye umwanya duhaye kugira ngo dutambutse message yacu tugira abo twubaka se tugira abatwigiraho se
turagushimiye Imana twemerera uyu mwanya iki kiganiro umuntu wese uzacyumva kizamwubake kandi kizageraho kimukura naho kimugeza mwami tugirire neza turifuza kubona ingo zubakitse turifuza kubona imiryango yubakitse ishima Kristo turifuza kubona urubyiruko ruvuga ngo mwami twarakubonye mu minsi y'ubusore bwacu tukubona no mu minsi y'ubugabo bwacu natwe icyo nicyo twifuza dushoboze rero gukomeza twera imbuto kuko iyo umuryango ari mwiza igihugu kiba cyiza kuko ijambo rya yarambwira ngo mwami umudugudu utawubereye maso abarinzi babera maso ubusa turakunyize ngo tubere maso bere ingo zigize iki gihugu zibere maso kandi urushaho kububaka nicyo gikuru mwami turagusabye rero kugira ngo utange agakiza mu miryango itagafite kandi urushaho kutwubaka tubisenze mu izina rya Yesu amen.